Murera ikina football abakinyi bari babanjemo kuwa gatanu ejo hahindutsemo umukinyi umwe gusa ngiyi Murera murayibona uko mubabona gurike mwizamu ni akizemana adegeka imana iburyo yitwa nkuru nziza Felicie wavuye mu Espoir ibumoso ishimwe ganijuru eri kuri YouTube cyano barayibona ganijuru ateye neza match ebyiri yemeje abareyo ku buryo budashidikanywaho aha axe centrale mitima Isaac wazamuye urwego urabibona ganijuru mu ijambo rimwe amatakira ateramezwe neza cyane ganijuru mu ijambo rimwe ejo nagize amahirwe ane nicaye inyuma y'umutoza w'ikipe y'igihugu y'urwanda amavubi Carlos Ferreira Aros yaramwanditse muri yano muri agenda yiwe yarase yashiza akave waribonye ko ariwe yaranyicaye imbere na Kenzman wateye kudeyi kudeyi yaricanye n'umwana wiwe nimero yaranditse yanditse nimero uri ganijuru eri gurutya ku rupapuro Foste imikino birakinya gicuti nubwo ari gicuti Cristiano yibeshya kicara hariya muri PR nubwo ndazica cyane haragenda ku rode na ganijuru abikubwiye Cristiano arayitera aragaruka so hagati y'ijuru ni muzima mu mutima wa defense yari ndize Samuel wakinanaga na Mitima Isaac hagati mu kibuga mu gisha François Master akinana na Eric Mbirizi imbere yabo ndekwe Musa ese no kuri pointe uruhande rumwe ragwa haji urundi André Leandre wiri esomba unana Mediana yari meze te ya ndavuga mu mikinire Mbirizi sawa nubwo kare wenda match mutamu judging abareyo bamunye bimeze neza ndeko bisishidikana ndeko amazi misere kabantu ko aryoshye ejo nasize igitego cyiza rwose icyo nabonye kuri Mbirizi muri izi match ebyiri ejo ntiyanagaragaye cyane ngo umubone ngo mu ngo agaragara cyane ku mipira mu matsiyo menshi ariko muri rusange ukuntu nabonye Mbirizi akina ni umukinnyi usaba baro yamaze kumenya ahandi hantu ari buyishyire donc mu rwego rwo koruganiza imikinire y'ikipe Mbirizi nabonye ari umuhanga afite ubwo bwenge afite imoso nibi bya Piero Piero nubanga nabonye akina nka Piero Mbirizi yera kiri Piero kumenya uko afata baro na distribution ndaje ndatereka imipira ameze neza bari buhinduri niba baro wenda abakinyi batega kuri buze kunyura muri direction y'ibumoso agahita ahindura direction yako kanya igitego cyane ko kiri kuri ikinisha nubanga atanga ritme y'umukino kuri ku kipe y'iwe ya Rayon Sports ndabwo ntabwo agaragara cyane ngo umubone ngo barayo Mbirizi mwamubonye muti ikindi kintu kuri Mbirizi gikomeye cyane kiremereye ntarakorana umwitozo n'abakinyi bari ariko ikintu gikomeye cyashimishije abantu ni iki n'abatoza ni animateri donc niwe wani maje yariyo arabwira umuntu ngo kinaha kinaha aravuga Foste yabaye umuvuga muri equipe ni ubayoboye atarakora imyitozo shira bara shira bara kandi Foste kwa gatano yabanje mutuze yaraye hageze saa 12 z'umugoroba ese niyo kwa gatano yarakinye je navuga match imwe ya ikigali tanka 75 Mbirizi emotion nziza imipira yarishyira mu mande control in the gukinana na ndekwe na Masti bazibyo bira ubwo yarakirana na Rafael Saru uko bigaragara niwe bazakinana ahubwo hanta kiyo Murera numwe hagati Rayon Sports yaguze umukinyi mwiza Mbirizi pe guze umukinyi imoso nziza abarero zicyo bita bari ku kirenge bari ku kirenge hanyuma umwaza muri batatu ntimwayikuraho afite ya bindi bya Pierre afite kuna shinze afite maguru Foste baro ya indi yo mu kirere kuyifunga imera nkiguye mu mazi ikindi nabonye Pierre yajya mose muri Pierre ashobora gusara umuntu wa yagongana n'umuntu umupira kamwaka nta n'umuntu wayimukuru ba Pierre kure cyane ararazambura cyane aida kumi Foste n'ibyo bya Babedi ayayaya arakomeye cyane cyangwa kina mu kaziga kina 8 nimero 8 araho ngaho kare kantu bose abatambagira Mbirizi ntarakora umwitozo niba Rayon Sports ibonye Piero Mushya rero Rayon Sports ibonye Piero ni Piero Mushya ikindi abonye nuko nabareyo nyine bahise bamukunda muri iyi mikino ariko urumva arabemeje umuntu avuye mu ndege araje akinyi umupira kuri urwo rwego abanjemo niyo gikora kwizi match amiko ebyiri nta blague zari zirimo hari ingingo nta byo kuvuga ngo igice cy'ambere kirarangiye ngo ndahita ngo nturune ikipe ngo nshyiremo ikipe ya kabiri cyane ko nta bakinyi benshi afite yiganjemo abana ariko izi match zagisha tugomba gukinisha ikipe ihari yasimbuzaga nk'uko hari match aha abo rero barabakinye ari nacyo ndi bugereho ninjya kuri kasa kasa ko nabonye atangiye kubivanga kasa mungandire kinabonye ikipe yakinishije oya ariko nawe ntiyahinduye cyane yari yuzuye arimo arashaka 10 no kuvuga ngo abakinyi babanjemo kuri match ya gasogi kwa gatanu match ya Rayon Sports mwizamu fiacre cyangwa kuya
Oya tugane ku yariyo. Kuri AS Kigali. Uruvuze. Ya gasoji. Ibintu bya gasoji bubiritse. Oya ntabwo mvuga gasoji. AS Kigali kuri reyo. Turi kuri Murera. Urafa nyine kuri Murera. Umuzamu ni munyamahanga. Nabwa ko abakinyakinishije. Mwumbwire uburyo kasatangiye kubivanga. Hahindutse mu mukinyi umwe. Chidi Benzi niwe wajemo Haruna Jahanse. Haruna Jahanse nibyo nibyo. Imbere rinje imbere. Ni Yakre ukina Puente duhere mwizamo Yakre ice match azundi oya nakinye ni nawe batsinze igitega jo Rayon Sport ni Fiacre wakiri kuri gasoji ni wari ubanje kuri kabiri yarugira yabo gatatu Gilbert Axe bishira na Ali yakinisha umwaka ushize abo ni bo babanjemo kuri gasoji hagati Sefu akina na Chidi Benz ndetse na Juma Lawrence Lawrence Juma musore w'umuhanga imbere Yakre Tuyisenge Jacques ukigowe pe ndetse na Nyarugabo Moyize ariko niyo 10 numwe afite wa mugari Haruna Haruna mbite nkurikije uko nabibonye yagiye masimbuye Haruna si uburamo hitima muri iri ya 11 uko Jacques akajya hanze ukurikije uko abonyeje si Haruna uburamo wenyine oya na Shabarare kumenye ko ya ejo yaje masimbuye ariko Shabarare azabaza Shabarare akajya hanze Nyarugabo azicara ubwo ni Nyarugabo na Jacques hakajyamo Haruna na Shabarare niko mbitekereza Yakre wenda gapoint aga pointe nibyo none no ruhande rumwe Haruna hanyuma urundi ruhande akajyamo Shabarara yakiraga pointe hagati Sefu ariko nakirana na Rashid na Lawrence na Lawrence Juma mugena ashobora kuzicara birashoboka yaba bahubwo mwari mwanyobeje umuntu bitavuga ku buryo kasaye bivanze oya kuba yarizaniye abakinyi agiye kujya bakinisha kuko yabazanye mubwire Juma kwa mubonye Lawrence Juma ni muzima Juma z'umupira ku rwego rw'abafosi hari pass yatanze inde hari pass ya nyuma yatanze yishye azi ya Nyarugabo ntabwo ibuka izacome cyane Nyarugabo Moyize bikanga arazitanga fosi aba yakere hari mipira yabaye nyayo bakayira ahubwo ikibazo yakere atinda na baro arakurura cyane ariko umuntu bita Lawrence umvaho kasabyici itimana Lawrence ikipa cyangwa keretse niba mugena tarifiti cyangwa rwaye yaravunitse arahari cyo kora cyo mugeni na Sefu na Chidi Benz ko bakinaga neza Juma kajya hanze se yajya hanze nyine Fosto uramenyuramenye wenda sinamure reka kujajinga ku mukinyi ntarebye itimana nakubwira ariko na windura ikipe isanzwe itsinda ahubwo na nayo bewe hano navuga ngo kasatangiye kubivanga itima mubwire kuri Juma Juma z'umupira. Makimo mugiye gukabiriza ngo Juma z'umupira. Oya ntago ari. Natikinga kuri na Sefu. Ni yagasogera ikinyi. Ntabwo niyo yabyici. Mugena yavuyemo. Inde. Mugena mukuye ari kuri bande tushe match yagasogye. Ah, byarangiye. Mugena umufasha. Hanyuma babonye ko mugena mufasha mu gukina imipira, hanyuma Chidi Benz akegera imbere. Cyane rwose. Umuntu bita Juma arabarusha umupira. Sefu na Mugeni baba bari kumwe. Chidi Benz akegera imbere. Juma arabarusha fosi. Nta bya Juma. Baza makuru. Hagati ya Chidi Benz. Hagati ya Chidi na Mugeni. Na Mugeni. Umwe azaba umwanya Lawrence Juma. Rwose. Rwose. Umwe. Bitewe wenda n'ibyo kaza zaba. Ikipe asanganywa sangwazi. Cyane rwose. Erega wibuke ko Fosti. Mu marushanwa mpuzamahanga narenga umutaru ngaho. Fosti. Kasa. Wibuke ko dakareka iyi AS Kigali uwo ni umukinyi mucyahe machimwe reka dusubira inyuma machimwe match bakinye na APR nubwo AS Kigali yabatsinze match ebyiri match za APR eh haraho babanje Sefu hanze APR agende bagira intoje muri Mediane irabarusha pe Sefu aje AS Kigali ubona nibwituje nabwo ariko iba nziza mu kudefanda ariko ubona ko bari abakinyi batatu Sefu Mugeni na Rashid hanyuma match y'igikombe habonetse mu kinyi mukuru mwiza ari we Mugeni Sefu ntabwo buramu ntashidikanwaho aha ariko akabone kundi mukinyi mwiza ushobora gufasha defense goma we Mugeni nyine fata Mugeni ushireho Sefu hanyuma Chidi Benz se nubegera imbere Lawrence Juma zabona umwanya uko nabibonye hari umupira atanze wavuyemo igitego amashoti ya kure safite byibuza karite yi ekipe yatsinzwe kimwe zero nebwe niba musobanura umukinyi muvuge muti karite ni nyina turi turatubwira mutubwira muraba muti distribution ni nziza antara kubwiye ngo umujya dictating umukinyi Moyize Nyarugabo cyane yaramukinije afite ukuntu imipira yohereza cyane cyane mu mpande birashoboka ko ariyo konsinye baba muhaye ariko none no gufasha igikipe iri kwatako yabaga hafi ya Sefu cyane ruba akina dutegereze tuzamureba ariko nta karite nimwe mumbwi utangiye gupinga umukinyi utarebye twe tumurebye match ebyiri ireta match ebyiri hari umupira atanze akina bamukirisha nka nimero 10 reka dufate guri cyangwa 8 8 cyangwa 10 se yakina akina 8 ni 10 abari hafi ya Sefu ni 10 n'ose batatu imbere bavuze bande wavuze Yekre
Oya. Mbwira Jacques. Mbwira Nyarugamo. Niba batatu. Niba ruko ikipe yakinaga. Niwe wakinaga 10. Ejo Rashid wabonaga ari uri imbere. Erega Rashid na Mugeni haruko nabonye kasa ari be rumwe undagasigarana na Sefu. Swat akaba Chid cyangwa akaba Mugeni. Uwo ngo rero nawe arajua role y'umwe muri abo ngabo babiri. Bagomba kuzishaka mu muhumwanya. Oya Lawrence kuba hafi ya Sefu. Dore ikintu gikomeye Lawrence afite abandi bose badafite. Cyagirwaga na Haruna ariko Haruna kubera imbaraga ze bitagishoboka. Lawrence ni umu distributeur kubarusha bose barozijya mu bataka. Ibyo bintu Rashid ntabyo afite. Mugeni ntabyo afite. Kuvamo ntamwemeyereka nemera ariko Lawrence ni urundi rwego. Ahubwo icyo nemera. Ari we na mbirizi uri hejuru ninde. Ari we na? Na mbirizi. Nk'abantu murebye match ebyiri. Lawrence ari hejuru cyane. Lawrence n'ibindi. Lawrence. Juma Lawrence uramenye. Ariko se wakoze iki? Juma Lawrence. Imipira yahaga baswa. Uzimikwagere. Yahaga Nyarugabo udakora neza. Uzimikwa Nyarugabo yamuhaye imipira yindi. Reba ya mipira ya zamani yo gucisha hagati y'abantu. Ni yacomeka. Ahubwo ikibazo nabonye Imana gikomeye muri East Kigali ni iki ngiki? Kumbona. Buri wese ari gukina ibintu batarahuza. Eh buri wese ko ari gukina ibintu byiwe. Akantu ko donc naje collectif bafite icyo kintu nani urumva mukina neza muri zimatch ebyi non sport ifite je collectif niyo mpamvu ntaze nifite nari mu igenda ariko Kigali harimo impinduka nyinshi nanone eh birasaba kasa kazi gaba wa Jacques kasa na ruma zigi asa nudakina kasa nyaruga baracyari muto ko umuntu bita Jacques kasa nare ko umuntu bita Jacques arimo ashaka kumufasha muri match amikare sava muri match amikare ni sava ariko muri championnat Jacques ugenda umutwara buhoro kugira ngo agaruke kubera ko Jacques arasa nk'umuntu utaragaruka kubera ibibazo yahuye nabyo ndetse n'imvune n'ibindi bitandukanye byagiye bimugonga urabona ko Jacques hari ibintu akigura Faustin n'abakinyi bitakariza hari ibintu abura kurabona ko icyizere cyaratakaye kuri we aho kugira ngo umuhe amenyo ya rubanda abantu batangire kumukoba n'ibindi bitandukanye ko rumwitozo hatari 20 muhe 30 uyu abamusimbura ejo muhe 40 ejo muhe 50 ejo muhe buhoro numukinyi mwisu zagufasha ariko nushaka guhitumukira kuri point ya gatatu match ya gatatu nushaka kumukira kuri point biragora ariko baramukirije iminota mike yakavamo akajyamo abandi ariko ntiyakamubanjemo genshi igice cyo cyanta cyuko amuhaye iminota mike ntago yakabanjemo ahubwo umwitozo ukaba mwishye Jacques agakora umwitozo individuel hanyuma ukamuhaye iminota mike yo gukina icyo tunemera twese nuko aya Sigari niyo kipe ya mbere ifite abakinnyi beza ariko se gushanta icyo nibaza beza kasa yasubiye inyuma turatsindwa na Rayo iyishakisha iguza abakinnyi bashya bataziranye kasa ubwo we ntiyaba yaraguze nabi oya ntago yaguze nabi harimo no kugura nabi ntago yaguze nabi ngiye sinamurenganya kasa uyu munsi nago namutera ibuye rwose kasa rwose ni umwere uyu munsi kasa aracyarimo kubaka aracyarimo kwaplika ibintu byinshi cyane kuko arimo arafata irangi bita Lawrence irangi bita Sefu na ubushize ari yafashe irangi Haruna reka tumukompare na Rayo agafata uyu n'uyu ese amarangi nyahuje ya miki ari we na Rayo biracyari gato ari we na Rayo ufite ikipe isa nimenyeranye ninde sikaza ufite ikipe isa nimenyeranye nakwimenyeranye reka ndeko kuwanga isa nimenyeranye umubare mwishini wa East Kigali umubare mwishini agakubitwa na Rayo gute ikipe nshyashya ikoze imyitozo yatangiye nyuma ye kasa ntiyabari mikibazo oya nibya bintu byo kuba watsindwa Faustin umuntu yagutsinda uyu munsi nawo ugatsindwa ni ibintu bisanzwe no muri kasa buri hantu ngiye natangira Gilbert wabonye ari sawo nge ndashaka Gilbert kuri gatatu mukonya ni ugomba gukina gatatu bya Gilbert babireke urumva kasa sibyo ngo bwa nguze nabi hitima uzanye mukonya wari umusimbu bya Gilbert wode kuzana mukanya wari umusimbu mukonya gatatu rwose mukonya ni wihe bose nabonye ganijura barusha reka tujye kuri Rayon Sport performance ya buri mukinnyi muri zima kuko ni match ebyiri zitabaye mu gihe kinini icyambere nabonye kuri Murera Ganijuru yafashe umwanya umuvandimwe azageza simbora kandi ntakorwa narabibabwiye umuntu bita Ganijuru nakubwiye ngo mu mavubi ya cane kugira ngo ubone ko Murera ari ikipe iremereye mu mavubi ya cane Claude niyo mugabo arurina indege n'umuntu bita Ganijuru kereka habaye gutungurana Christian gakina ariko uzu mwanya zakinije zavana n'urwego nanone kanijuru ni waye tujajinga kuri uyu munota erega rimara kintu ndi ntakina icyo kintu kitondere wibuke ngo iki group ya cane izahamagaruka ejo bundi ni mu kwezi kwa 9 Christian abari kuri bande tushe Corode ari urimo gukina Ramazan ari kuri 11 Ganijuru arimo kubyiga oya mutoya ari mutoza nagenera kuba witwa ikipe ya cane haracyari kare ushobora wenda no gusanga wa AS Kigali ameze neza nimero 3 wayo oya cyangwa se Cannavaro muri Kiyovu uyu mwana bakuye muri Marine nawe ushobora gusanga ari muzima ameze neza Cannavaro
ariko kumbwira ngo umuntu bita mukonya na ntuza cyangwa se muri police mukonya na jiri muri police ugasanga rutanga meze neza na wamenye cyangwa kabiri mitima Isaac komereza aho ngaho nukomeza kuri yo ritime muri match byiri mbonye ukirana na Samuel uburyo wagabanyije ibiro uburyo usigaye ubona noneho uri focused umeze nk'umuntu uzikira araba ari umusimbura mwiza ashobora no kushaka use Eric uyu mwanya biragoye Eric uri kuvuna kareka Eric na Dodie ibyo byihoreye fose nagura bona keretse n'izibimvune mitima barakubwira ngo keretse n'izibimvune ubundi barakubwira ngo niba dukinye defense turi babiri ntitwinjizwe muri match byiri undi munazaza abona umwanya gutata ukoreye uwo mitima uvuga precision ishize Precision ishize niko yarameze. Oya. Masudi yaramwemeraga. Masudi yaramwemeraga. Mitima. Police yarebye match zingahe za Rayo. Oya. Fata match ya Genesis. Fata match ya Nyanza. Masudi yaramwemeraga abareyo bavanga mitima za kintu. Yagenze bite. Nakubwiye ko hari inyenga kuri abakinnyi. Nakubwiye ko hari inyenga kuri abakinnyi. Match ya Sigali heruka. Anta twa turi kumwe nyogeza. Ni kukubwiye ko abakinnyi Sigali na Rayo. Yagiye kera bazahita Imana kubwire. Oya mitima n'umusimbo. Wenda kubwiye ngo bacha barara babuze. Umwanya muri Rayo. Ntabwo ducite nuko Samuel yakini yakatubanze dutahari girana nimero kabiri wanya nimero kabiri ushoboka rero bizaterwa na nimero kare ngo bazaba bafite koza bakina oya kubereye mpamvu uvuga ngo Didier wa mukenera ryari ukenera ahubwo uzijya wonyene ariko ufite nimero kare ndi wataka muri modern football uko mubavuze nkeneye Didier niba ari ukata cross nimero kare ahubwo byabindi twahoze tuvuga byo gukavaringa igihe yagiye baramukavaringa umukeneye nkutanga umusaruro Bimbiwe twavugaga byacyaje bya Barfubek abaga ari umuntu uryamye inyuma ngo azi ku defender ngo nimero kabiri nimero gatatu bakina neza ukeneye gutera cross none se Mackenzie ujyango ku defender ari mere equipe muhura nayo ikakunda Mackenzie aho yareka reka byoreje eh ariyo muhurika ku domina aho ngaho ushiraho ushi nka mita ya kabiri byageze iyo match gari mita ya kabiri byageze ahantu ha Sigali racu iyo match consigne utanga ubwira iyo match consigne utanga ubwira nimero gatandatu kigeye yazamutse nimero kabiri yagiye gatandatu ari bugaruke ku mukavaring ariko genyeneye cyane umuntu uri butere cross nyinshi kurusha kumwe ngo ku defender aba bano Trent Alexander Arnold saba kinyi babahanga ngo mu ku defender kata cross nyinshi muri match axe si ikibazo abari gukina ubu hazaza nabandi ariko baba bazabanza n'abasimbura babo nta kibazo Samuel asanzwe mu ikipe mitikona ko yatekereje neza yarevuriwe cyane yarevuriwe yagabanyije nibiro hirwa Dodimbogo iraza muri iki cyumweru oya natangira imyitozo arakora imyitozo mu kanya Dodi ngenda himana arahari urumva ko Rayon Sport muri axeho iza nta cyo ngenda himana kumvune bimeze bite yarakize na baratangira imyitozo ngenda himana na washaka gutangira uyu munsi Rafael azatangira ejo aha urumva abona menye Adolphe arimo arakoresha ora mubonye no kuri bande tushe yarahari undi muntu ninde harya Blaise nishimwe gusibye biracyakomeje kuba amayobera matagatifu kubera ko amakuru hari kandi nawe bivuga ko yavunitse Blaise numvise ngo moto yaramugonze yagize ikibazo Blaise ntabwo birimo kwemera birimo kwemerwa ibintu bye muri reyo bamwe mu bantu muri reyo ntibarimo kubyemera ariko gose si uri kubivanga ni uri kuko Blaise nako ari kosa kuko Rafael naza yabana na Rafael namara gukira akaba yaje ukaba ufite mbiri Ndeko Felix master amaze gukonfirma Ndeko amaze gukonfirma master bameze neza bameze neza wa muntu urumva rero Diane kwihemukira Diane naho bashaka ko wenda bakeneye nkundi muntu umwe uzaza kwiyongera kuri abo imbere umuntu reye kwiye kwihutisha ikipe bashaka niwe bashaka kumupointer ariko mbere yuko tujya kumupointer nibindi ko mutambwira kuri uriya mwana Pascal ko ngabareyo bamwe me nabonye bamuha ubwatsi amafaranga ejo baranasaje ngo mushyiremo abareye izina ba Michael nabonye atari iryo ngo ni petit score eh anta twageze mu nzove baramutubwira n'umwana abantu baratubwira bati
niba hari ikintu pasha wasigereye nuri ya mwana eh naka nari nuri ya mwana ntago agashyira mu match za East Kigali ni umwana ariko ari utu match azagenda tere match batsinze ibitego bitatu bi essence ni bagomba kwimuha essence hey oya essence baba wihuse n'uko narige z'abana zabaza kuri essence zayibona cyangwa umutize oya umutize y'umujiniyoro junior umujiniyoro irya tegeko rira muri Ferwafa muri Ferwafa ari bitegeko ryemera ko umujiniyoro wemere kumukinisha Faustin nta kibazo ririmo wa muhari essence y'umujiniyoro no kajye mu kinisha ariko akoreye yo nigitiza leo ya shatani mutize ko ni yazameneramo oya wa mugumana ameze nka muzi leo ni mutize nubwo atari kugacyari muto cyane ariko ya ntabwo ngana na muzi nyine match muzi akinye divizio match watsinze bitego bitanu wa mushyiramo agashimisha pibri urumva yabazamuye urwego urumva yitima oya leo ni mutize uyu mwana ni bamutize shyira muri espoir harya reye igitiza muri marine eh ariko yana mutiza muri marine bakina agapira keza Marine nari. Ntabwo birabaho. Ntibirabaho uramenye. Ariko police igitiza muri Marine da. Uramenye. Cyangwa apere. Ariko uyu mwana kukiza cye. So kuri rero kumugumiza kuri bench byakwica urwego rwe. Akeneye hano. Leo niyaminiramo. Wereyo turi kuvuga abambirizi. Ariko turi kuvuga aba bande kwe Felix ara yajyamo. Ituma tubyemere ko aracyari muto nahandi yajya ntiyapfa. Nabonye na Diweri bagakoraho kagataruka. Nandi karakenga. Nandi kajya akina n'ubundi Faustin. Oya yakina. Oya nago. Yamaye mu ekipe y'abatitirirese. Muri Sosai Sport tuvuga. Uramenye. Muri kiracyo buri abibuga. Urumva. Nana nkore asoba kujyana hakurya hari. Uramenye Faustin. Muri Gorilla ni yakina. Ahubwo Gorilla. Gorilla ni yakina. Gorilla ya. Muri Gorilla. Hagati mu kibuga ari ya. Harimo Simeo. Harimo bajyaje harimo banshimiye harimo inde nta kibazo niyo yabo umucuma ari banshimiye umusimbura muri gorilla zikimwe n'umusimbura muri rero nta kibazo ba hezbone yatanga kazi kuri bo hari basimeye akareka nago yakije umusimbura wa gorilla yabona umwanya kushuko yabona muri rero uramenye uramenye ajya shimisha abafana ntabwo ariko icyo cyamugumiza muri rero ngo cyo gushimisha abafana so kuri Rayon Sports rero bategereje muri iki gitondo haba inama yahuje ubuyobozi bwa equipe Rayon Sports na staff technique kugira ngo babashe kwemeza nyirizina abakinnyi batatu bagomba gukorwa mwibanga rikomeye cyane Rayon Sports ikomeje ibiganiro n'abakinnyi batatu bakomeye tutari buze kubabwira amazina kubera ko ibiganiro ntabwo byari byafatiranye neza cyane nabonye nabavuze ko Rompara ari Kigali ni ikinyoma ntabwo Rompara yigeze ari Kigali Rompara akomeje kuba escrow ko nabyita kubera ko yari amafaranga ariyo ariko Rayon Sports bitarenze kuri uyu wa gatatu ku wa kane Rayon Sports irabimaze kumurika abandi bakinnyi babiri bakomeye. Ntabwo akina na Vipers ugendera kuri aba bahaji. Nibyo turabashimye ko bawukina ariko Rayon ikeneye amazina. Azana kuri abantu kuri Rayon Day. Kanya mbonye ari umufana uvuga uti agukeneye uri MC. Kuri Rayon Day. Kuri Rayon Day rero. Aha kuri chano yacu. Kuri Rayon Day ntabwo nshaka intwaro zamanutse. Mikoro nayo hari hita Imana kuri Rayon. Bekiwe mu beki. Bora shakunshira mu ntabwo yitajya bana usa ntabwo hiti ibya MC nange ba ntago nze kuzamura cyane nka biriya bya urabizi ibyo tugukeneye umeze nka kite ekuteri wayishyizemo hari ubikora mu mavubi iriya ekuteri ya kite musemaji niwe niwe yigeze kwibaza ngo ari ekuteri ngo iriya ekuteri Mauridi ahora na imaze iki semaji ngajya ngo Mauridi ngavugwa ibya Illuminati nibyo atekereza ariko abakinnyi barimo baraganirwaho ni cyabariyo bakeneye kumenya niba match ya Vipers azaba hari abakinnyi arakoze cyane hari ingingo avuga ko ufite ubutumwa bw'ukuri bw'umwe mu bantu bakomeye ariko sindi buvuga amazina yo kubw'ubusabe bwe ati uraho neza yavuze ati nkunda kubakurikira mu biganiro byanyu abariyo babyemera batabyemera Blaise yakoze accident ya moto kandi umutoza arabizi n'ikibazo byamuteye cy'umugongo barakizi yandika n'amazina ye n'uwari we urumva ati sinkunda kumvikana ku maradiyo gusa ngo wa inkuru y'ukuri ntumvuge n'amazina urakoze cyane tugushimire cyane Blaise iyi nkuru umuntu yimpaye Blaise n'ukuri kuva ari uyu muntu yimpaye hari umuntu uguha inkuru ubwo bisobanuke hari umuntu uguha inkuru ugahita ubona ko iyo nkuru ari ukuri urakoze cyane authentic nibyo kabisa Blaise nibyo aracyari abantu benshi bari nta bibazo birimo hakugumuka muri kurimo kabisa
Katuna mwifuza. Azanafasha urumva kazatanga challenge kuri bambirizi. Nabande kwe Felix. Oya numukinyi ukomeye Blaze ni titirere. Blaze aramutse hari. Okonde ntago yakina. Oya Blaze aramutse hari itima meze neza. Okonde kwa meza Blaze biragoye. Ni Rafael ni mbirizi na ntuza na Blaze. Ni ugutanga competition. Anye mbyemera ntyo. Ni Rafael. Nde kwe Felix ari muzima. Cyane. Nde kwa zasimbura Blaze. Konde kwe nabonye muri imisa ari kwirukanka. Akora ara travaya. Blaze na zira dredes zose. Ariko zuko Blaze ari umukinyi w'equipe nationale amavubi ari watsindi ya. Nde kwe yamutanze kuyigera muri South Africa. Nde kwe yamutanze kugera mu mavubi. Zera kuzengera zengeya. Nde kuzuko yamagaje kandi akiri muri za gasogi. Blaze nyo muze wakuzengera zengeya. Yagiye ku rutonde rw'abakinyi batsindi ya mavubi senior. Blaze kose nafite igitego. Mze wakuze mu mavubi. Za match za gishuti. Match nimwe aratsinda. Turavuga match do competition. So ngibyo rero kuri Murera yego ejo onana uburyo onana yakinye kwa gatano ejo nawe ubona ko nta fitness aragira ariko ni umukinnyi mwiza cyane fitness ihagije nta yaragira ariko onana nyine ni onana ni umukinnyi mwiza cyane Foster ubu ameze neza abareyo icyo mbaza Lyon Sport irakomeye cyangwa ntikomeye bisubize abareyo Lyon Sport irakomeye ntikomeye Lyon Sport sofa ni nziza ariko urabisubiramo ko niyongeramo abakinnyi batatu b'imbere cyangwa babiri ukongeramo abakinnyi batandatu batakinye kubera ibibazo bari bafite Lyon Sport izabikomeye nizabikomeye mbatangariza bareyo igitego mufite gikomeye kurusha ibindi mufite staff technique y'abanyamugi iyi zaba bigira mpaka bareyo hano baravuga bati wituyobye ati ndekwe uburyo ameze Oya nanjye ndi kuri ndo bari marakina neza cyane. Oya shwaye zabari y'umutoza nge nta kibazo mfite. Ariko je gitego uburyo bacyubatse cyavuye kwa mitima first so kugisubira murebe. Kirinda kigera kwa ndekwe. Siganejuru watanze assist ivuye kwa Ganejuru. Ayihindura muri surface ahita atambika ikirenge ukuntu. Ntabwo fiaka rigeza amenye ko. Umureyo utazaza kuri Rio Day. Kuwa mbere ariko araza ruko intwaro zamanutse nanone ntabwo azaba ari umureyo intwaro zirahari anta reyo kuri Rio Day First eh hey. Hari umuntu uzava muri vestiaire afunitswe azatwikururwa ageze kuri podium atangizwa na oh nibanga rikomere iri kugana n'abakije Jean Paul uramutwikurura cyangwa ngukeneye hariya eh Ira mikoro ndaya itimana kurode. Yewe nzaba mfite ya mikoro ya India kabiri. Nimwe kitenge. Harundi wundi. Stage muyigire nkiri. Harundi ubwo zifite abantu batatu. Ziba zifite abantu nka batatu. Hari kitenge, harundi uvuga ngo Fei Toto. Ugenda wungana kumaze. Fei Toto. Tuwajaze. Bya bindi byantuza bakubita gutya Makambovic. Iyo mikoro hitimana kakakalaze aramenye aramenye interanye na Sami mikoro ni ya Sami ibihe byose iyo kontrara yisinye ndabizi oya Sami afite mikoro isanzwe niwe boss zibari nyinshi ariko zigomba kuba zibari nyinshi umucango hagomba kuba ari mu mucango oya icyo nibaza izacyambuwa intwaro bunduki main microphone ye bintu byo kuyemusinganye no kuzanabireka anta ndayiguha ese ko ne musingana banyishure eh ferwa vanira kwishura se Ferwa meni banga abave witeranya bareyo nabayo batazanagira meforo bakagira ngo barabaguze mugande irango ari ipangira ibyo kujya hanze batubye bashaka kumuzana no kubera kuri mugande batamwizeye uri Saturo Saturo nabonye Saturo ntabwo bamwizeye niyo mpamvu rwatubye bamufite nkaho hafi kugira ngo byibura bareko kwa twakimajeho cyangwa rwatubye ejo kaza nabatereka nitugira icyo tubivuga ubu ngubu tuzabivugeho ikindi gihe ubwo aramusinyisha birashoboka kuba ari mu biganiro rwose bashaka kuba ariko icyo kwibaza rwatubyanye numaze icyo gihe kinini adakina kandi ahisiga ari kene umukinyi wayiyoborera defense mu marushanwa mpuzamahanga rwatubyanye abagarutse kuri level icyo tumuzeho nuko ari umukinyi w'umukozi uri discipline w'umupro ariko se nta nubwo ari inshuro ya mbere rwatubyanye yaba ari kavarenze mu mvune y'igihe kinini muri reyo se nta gihe yavunitse igihe akagaruka gakina
ntabwo bimugora gushitura bisa niba ari virje niba akaguruke kavunitse cyane ariko aragaruka akabanza akagutera rwatubyaye hari cyo yabafasha hari cyo yabafasha ahubwo se Rayon Sports yo niyakwipima nubwo washaka ikipe izasoka ejo ko nayumvise Murera na Murera kwirimo yagiye kuri rwatubyaye Murera yashatse iki kidefense kandi rwatubyaye kugira ngo ashaka kujya muri ikipe buri zasoka oye mukubita ifaranga reka mu amafaranga menshi Rayon Sports ntiyatanga amafaranga nka ya AS Kigali ku mudefenseur 20 watubyaye 20 na zimwe Rayon Sports ntabwo yazita namushyira muri ya defense ari kumwe na Hirwa Dodie icyo cyo nakikubwira ayihagazemo icyo cyo nakikubwira Rayon Sports 20 rwatubyaye ni muzima reka kandi umukinyi uzamura morale y'ikipe oya rwatubyaye amerita na 60 na 70 na 100 rwose ari amerita ariko kuri reyo ku bushobozi bwayo AS Kigali na erega ntabwo bakora mu mufuka abone umugiri muri za 600 za miliyoni ihabwa n'umujyi wa Kigali no gukora mu reyo reyo yo score se ni hari nabakunzi bayo rwatubyaye aba ba prosperity tubona ugira gutya akakuzanira muhire Kevin agatangaye yayatetse kuri rwatubyaye Abdul eh prosperity kimoto Prosper ku giti cyaya yatanga kabisa. Hiti. Numukinyi mukuru wayobora ira defense. Gusa si umukinyi rera yatanga amafaranga 20 zimuhe. Murera. Agusinyira imyaka ibiri. Murera ikeneye gutanga amafaranga ku bandi bakinyi keretse ibafite. Yarazanye bo bataka babiri. Ivuga ngo wenda tubonye rwatubyaye nk'inderema umukinyi mukuru wanadukiniye nawe reka tumwongereho. Ariko amafaranga arifite ntagara yo guhita igura. Agara yo kugura umudefenseri. Yavuze ko izagura abakinyi batatu. Rayon Sports irwa imbere. Ishobora gushyiramo rwatubyaye nawe ni erega nawe ni nk'umunyamahanga. Erega ntitugwanga umunyamahanga gusa. Rwatubyaye ni umukinyi international. Defense Rayon Sports. Mitima, Samuel, Eric na Hirwa. Bane. Abo bane bari. Abo bose bari munsi ya rwatubyaye. Abo ndabyemera ariko abo bose. Nakinisha rwatubyaye na Dodi. Ayo mafaranga akeneye imbundi remere yo kuri attaque Rayon Sports imbere ifitemo ikibazo gikomeye cyane gusa kuri AS Kigali kubera ko izasohoka ikene no kugera mu matsinda gihano umuntu bita rwatubyaye yagufasha pe yagusaidi kubera ko abadefenseri bose ufite yaba Saturo yaba Bishira yaba Ali abo bose umuntu bita kimoto yabayobora yababera umuyobozi hanyuma bagashaka uwo bashaka kuba bakinana ni nayo mpamvu uyu musore amaze iminsi akore mu myitozo muri ekipa ya AS Kigali kuri Rayon Sports ngira ngo kuri YouTube cyane abantu barareba uburyo yari yambaye n'ubu buryo ejo yari yambaye ari kuri bande tushe yari yambaye imikara yari yambaye nagira ngo yari yambaye nka AS Kigali abantu imikara yanasohotse no muri vestiaire mita kabiri igiye gutangira bamushyizeho yambaye umukara black abareyo bamukomera amashyi cyane bo nabamwishimiye cyane ariko ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports barakubwira bati defense twarangije kurokereta igisigaye turimo turashaka abantu b'imbere bijyanye n'ubushobozi dufite kuri AS Kigali bayingana team manager ndetse na SG n'umutoza uyu muntu bita rwatubyaye abafasha mu marushanwa mpuzamahanga cyane na muri AS Kigali nta umurusha icyo ngicyo nicyo kimwe reka tunavuga ko Saturo bazanye mu defense rumurusha muri champion muri champion ari muzima nta muntu icyo nicyo ari muzima ari tayari niyo mpamvu nari nkubwiye ni Rayon Sports nuko muhisemo mbwira ngo ikeneye abanyamahanga cyane mbere y'uwo rwatubyaye ariko nayo yayifasha ubwo rero AS Kigali niyo yamutekereza wenda akaba yakinana na Bishira yakinana na Bishira cyangwa Saturo nabonye Saturo Saturo wa mugani w'izina arasatu nyine ntagara umuhanga ariko byibura ushaka umustoperi wa muntu ukora marikaje umude ukina kane bya bindi byakera ngo kane wafata Saturo rwatubyaye gakina gatanu kubera iyi mpamvu n'ubundi Bishira kina kuri gatanu Bishira kina nk'umulibero kina kuri gatanu ufite rwatubyaye akaba umulibero wafata agira igitipe cy'ikigane kigajya kurwana n'umwata kuremereye Bishira ntiyakwirukwa nk'inyuma y'umwata kane yarwana n'umugande n'umwataka uremereye Bishira bakera gukina rwose abakene gukina ari boss nyine bigakorwa na rwatubyaye rwatubyaye akajya muri duel cyane kuri experience seza kina sahubwo kuri experience na mugira muri pero ku mikino ya rwatubyaye akina ako kazi sa matake ratera so kubyigana n'abataka ahubwo akenera undi muntu uri pose so mpamvu se mu mavu akena na Salomon utuje Bishira ntiwamushyira marushanwa mpuzamahanga bari abantu bagenda rwatubyaye akina ku kazi ko gukubita amatake so mpamvu se akina na Salomon mu mavu kandi agakina neza Manzitsi cyangwa manzitsi aha mutsinzi anje ntabwo bapfa gukina biragoye kuba bose bakina ibintu bijya gusa unda Caribera we nabishira bakinana nubwo nabonye muri Bishira kumarusha nubwo nabonye muri iki gihe akenshi abatoza batakibigenderaho cyane
Ibyo njye kuvanga uyu ngo ni umuribero ndi ngo ngo rasatura ngo ni numero 4. Ibyo ntabwo bigendera. Ntabwo bikiri. Ibyo nabonye ari ibyakire. Wowe abadefense. Akose karabura. Abadefense. Ntabwo ibyo bikibaho. Umu defense central ni ukoresha akili. Ngwiki nuve tubwenge cyo muri mu muravuga ibindi byose ngwiki ibyo bintu maze nibizanatandukana ku isi ntabwo bakibigenda none se gufata Diaz na Ake akada yakaga kesarakina inde Diaz na Stones barakinana kandi bombi bakabaye bari none se kandi wa kari muri urakina izi match ebyiri zose ne maze ku isi Stones yaravunitse amake ni uri ku isi Stones amari muri bero nyene nyina kiraza kakina na Diaz se cyangwa na raporte icyo nimo nkubwira Diaz ni umustoperi ubu se ubu none kuri Vera izo mvugo ziragoye none se kukinisha Araba bakinisha imbaraga ugakinisha na Rudik bombi bakabakina na Rudik bagakina Rudik bombi bakoresha imbaraga Araba no muri kine oya mudafanse rutubwenge ameze se Rudik no mustoperi ibyo bintu nibizanabaho maze ku isi ngo Rudik no mustoperi ku isi nta narimwe abantu baba libero babiri bazahurira barakina nanta barakina na rugero kandi na ruguhaye uruhe Naruguaye nabwo ngo Stones na Diaz bakiranye kinini muri Man City. Nakubwiye ngo Diaz karite zabo nizimwe. Diaz ni umustoperi su muri Bero. Kwiki? Diaz ni umustoperi su muri Bero. Ndagurugero. Stones nabwo muri Bero. Uyu mudefense rundi wa Man City ni si raporta. Ayimerike raporta no muntu bita Diaz uzabona mu kibuga gake cyane kubera ko bose n'abastoperi. Naya ahunga nibo bakinana. Pique na Ramos barakinana. Raporta ari muzima rakinana. Pique na Ramos barakinana. None Ramos ni muri Bero ko ari umustoperi ari umuntu kandi yusa. None bura Varane bakinanaga muri Real. Ndagwa Ramos araza. Ubu nako uramenya ko sa Ramos ari umustoperi. Nase ari wa Varane bwo ninde wabaga ari muri Bero ndari umustoperi ari umustoperi. Inde? Varane no wa muri Bero. Inde? Varane we boherezaga kagenda. Niwe boherezaga nyine. Ramos kubera imbaraga. Ariko Ramos None zaba zimara. Ni kibaho. Oya byo nibyakije. Umuntu azari. Nake kujya kuri mu mavubi. Jya mu mavubi. Nareje mu mavubi, jya mu mavubi nyine. Jya mu mavubi tubwire. Amavubi niyo mavubi ya kinande reference. Niyo point de reference amavubi. Oya kinande. Okay. Mu mavubi ya kukubaza. Najya kwa Liverpool. No no. Nibyo muri aho. Jya kwa Liverpool. Oya namavubi. Wajya kwa Liverpool. Namavubi. Konate. Najya rwatubye yigeze gukina na Emery bayise. Konate nande. Buretse gato. Konate nande. Emery mu bihebye. Emery ntabwo akinagara rwatubye. Cyangwa muri ape. Uzijya bahuriramo. Iyo udafite ni solution nicyo giye Kuri bari numustoperi nyina numustoperi dore ukuntu bakina numuri bero dore ukuntu bakina